Bamwe mu bakuru b'imidugudu mu karere ka Kayonza bavuga ko bashishikariza abaturage gutanga ubwisungane mu kwivuza bose bakabutanga 100%. Nyuma imibare iri muri system igahita igaragaza ko hari abatarabwishyuye. Bavuga ko bagenzura neza mu midugudu bakanashakisha ahantu hatandukanye ariko bagasanga abo bantu batabaho. Bitewe n'icyo kibazo rero ngo bituma udushimwe duhabwa bitwaye neza mu bukangurambaga batatubona, bityo bagasaba ko iki kibazo kimaze imyaka myinshi cyakemuka. Umudugudu ntuyemo ubu ngubu mituweli umuturage wese yabashije kuyishyura, ubu twarishyuye 100%, ndetse twari dufitemo n'abantu benshi batishoboye twabashije kubona umufatanyabikorwa aza kutwishyurira ku buryo ubu ngubu nta muturage n'umwe utarishyurirwa mituweli. Ariko uyu munsi wa none mfite imbogamizi, mfite imiryango 11 buri munsi buri mwaka ihora ngaruka mwaka badutwerera tutaza hiba itigeze no kuba muri uwo mudugudu. Ubwo rero buri munsi turabivuga, hano hamaze kunyura abagavana nka babiri babizi, meya kino kibazo arakizi baravuga ngo baragikosora, ariko ubona ko buri munsi bingaruka. Kandi bura namwe nk'abantu bakuru kuvuga ngo ubu wanyuma bari igisaba bari n'ikimwaro, nizera ko kugira umwanya mwiza biharanirwa ku gavana Gasana yari kibazo turakimubwira, avugana ngo na data w'intara avuga ko umuntu agiye kuzabidukosorera, ariko ubona ko n'ubu bikigaruka buri mwaka. Iki kibazo cy'abantu babarurwa mu midugudu kandi batayibamo kigira ingaruka ku kwesa umuhigo wa mituweli kimezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Iburasirazuba Dr Nyirabimana Jeanne, aho avuga ko buri gihe bacyakira giturutse mu nzego z'ibanze zitandukanye, ariko ngo bagiye kureba uko cyakemurwa. Icyo ngicyo birashoboka ko ibarura riba ryasanze hari abantu yenda uyu munsi bakaba batagihari. Icyo tuza gukora rero ni ukureba urwo rutonde tukareba ku bufatanye bw'inzego uko twakemura icyo kibazo cy'imibare, kuko barakitubwira bati abaturage bose bararishye mituweli barayifite, ariko hari abaturage dufite tutabona iwacu. Ndumva rero aricyo tuza gufatanya n'iyi mirenge ivuga ko ifite icyo kibazo cy'abaturage benshi batabarizwa iwabo. Ikibazo cy'imibare y'abantu batuye mu mudugudu idahora ni abantu baboneka muri systeme kigira ingaruka ku kwesa umuhigo wa mituweli kigaragara cyane mu midugudu yo mu mirenge yegereye pariki y'Akagera ndetse no mu murenge wa Mukarange ubarizwamo umujyi wa Kayonza. Ni mu gihe ubushakashatsi bwa 2023-2024 bwa RGB bw'uko abaturage babona imitangire ya serivisi, akarere ka Kayonza kaje ku mwanya wa 4 ku rwego rw'igihugu ndetse n'uwa mbere mu ntara y'Iburasirazuba. Jamari Habarurema, Isango Star, mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba.